dukora ku rusengero ngo yakandagiye imbwiramoka mu mibereho yayo iramoka. Nta bintu byo kuvuga ngo yabwiye impyisi irahuma, mu mibereho yayo irahuma. Ibyo ni ibimenyetso biranga abantu bananiwe kwiyakira mu buzima. Ese murahari mu mwikirize ngo amena. Umuntu yahaye umusatsi aragerageza agashyiramo ibitambaro bitatu nibura ngo arebe ko cyakwigira hejuru gatoya. Mbese tugenda tugaragaza ibimenyetso bigaragaza ko twananiwe kwiyakira, ariko dusabye Imana uyu munsi wiguye kwakira ibyakubayeho. Dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'Itangiriro. Turasoma igice cya mbere, hanyuma dusome duhereye ku murongo wa 26 ndetse n'uwa 27. Igitabo cy'Itangiriro igice cya mbere, dusome umurongo waho wa 26 ndetse n'uwa 27. Imana idufashe. Haravuze ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'ibikururuka hasi n'igikururuka hasi cyose. Amen. Twongereho tugende gakeya mu bice birindwi Itangiriro n'ubundi. Turasoma igice cya 7, dusome duhereye ku murongo wa 1 tugeze ku wa 4, hanyuma niturangiza turongeraho uwa 21 mu gice cya 6 ni kuri urwo rupapuro n'ubundi. Dusome igice cya 7 cy'Itangiriro, turasoma duhereye ku murongo wa 1 tugeze ku wa 4, hanyuma turongeraho n'uwa 21 wo mu gice cya 6 ni hejuru yaho kuri urwo rupapuro. Reka dusome. Haravuze ngo Nowa yinjira mu nkuge umwuzure urimbura abantu. Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ari we mbonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo 7 ibigabo n'ibigore, no mu nyamaswa zizira ujyanemo 2 ingabo n'ingore, no mu nyoni n'ibisiga byo mu kirere ujyanemo 7 ibigabo n'ibigore, kugira ngo urubyaro rwabyo nzarukore rube mu isi yose. Uko iminsi 7 nishira nzashyanisha imvura mu isi, iminsi 40 ku manywa na nijoro, nkarimbura ifite ubugingo naremye byose, nkabitsemba mu isi. Nowa akora byose Uwiteka amutegetse. Amen. Ongeraho umurongo wa 21 hejuru aho ngaho. Haravuze ngo kandi uzijyanire mu biribwa byose, ubyihunikire, bizaba ibyo kugutungana n'ibyo muzaba. Kandi uzijyanire mu biribwa byose ubyihunikire, bizabere ibyo kugutungana n'ibyo muri kumwe. Nowa agenza atyo, iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Amen. Nitwa Yatubabariye Germaine, ndi umubyeyi ndubatse, mfite urugo, mfite umugabo, mfite n'abana. Kristo muri ADPR, nkorera umurimo w'Imana muri paruwasi ya Kicukiro Sheri, harimo n'uyu wanzanye. Yesu aduhana umugisha. Mfite intashyo za bene so mu matorero atandukanye, izo ntashyo nimuzakire. Hanyuma Imana ibaha kuza mu nzu y'Imana mugatuza muri iri joro. Umwami Yesu abaha umugisha. Amen. Ndashimira Imana rero yo mu ijuru, shimira n'ubuyobozi bw'itorero bwantumiye ngo umugabura w'ijambo ry'Imana muri uyu mugoroba. Umwami Yesu abaha umugisha. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya iravuze ngo uyu ni umugabo dusomye yitwa Nowa,
ariko hari indi nama ibanje kuba, hari ibintu byananiye abantu kubyakira kandi mugomba kwakira byanga bikunda. Murahari? Mu ijuru habaye inama, baravuga ngo tureme umuntu kandi ase natwe. Ibyo bintu Imana ihita ibishyira mu bikorwa, hanyuma iremamo abantu babyibushye, iremamo n'abananutse, yaremyemo abagufi, iremamo n'abarebare, iremamo inzobe, iremamo n'ibikara, yashyizemo ufite ubumuga n'abirabakunda burya n'abemera cyane. Murahari? Ariko ubu dufite ikibazo nyine cy'abantu baba barananiwe kwiyakira, baraha bavuga ngo barabyibushye, ugasanga barakaye, bagataha bakatahira ku ndimu n'amazi ashyushye ngo barebe ko bagabanuka, bababwira ko bananutse nabwo bikaba isereri. Hanyuma niyo bakubwiye ngo ureba umurari urarakara kandi nyine ni kureba. Bavuga ngo ufite amatama manini nabwo ukasanga wararakaye, ababivuze ukumva wabahingagura. Ariko se murahari mukirize ngo amena? Kandi ibyo bimenyetso tugenda tubibona, nuko yagize igikara ejo usanga yihinduye inzobe, tugenda tubibona. Uwo yahaye umusatsi usanga atabigishimiye, ugasanga yawuciyemo kabiri. Uwo yawuhaye umukara ugasanga yashyizemo ibintu ugatukura. N'ibyo bintu bigaragaza yuko abantu bananiwe kwiyakira, ariko ni ibintu byababayeho mugomba kwakira. Munyikirize ngo amen. Uwo yahaye inzara ngufiya usanga yarongeyeho izindi kugira ngo arebe ko zakwigira hejuru. Uwo yagize mugufiya usanga ku nkweto ndende buri munsi ukamuha stress, ariko se ntabwo bureba ukuntu ndeshya. Ibyo ni ibimenyetso biranga abantu bananiwe kwiyakira mu buzima. Ese murahari? Munyikirize ngo amen. Umuntu yahaye umusatsi aragerageza agashyiramo ibitambaro bitatu nibura ngo arebe ko cyakwigira hejuru gatoya. Mbese tugenda tugaragaza ibimenyetso bigaragaza ko twananiwe kwiyakira, ariko dusabye Imana uyu munsi wiguhe kwakira ibyakubayeho. Munyikirize ngo amen. Nuramuka umenye yuko niba ufite amatama manini ariko wazajya wireba ukireba mu ishusho y'Imana, uzagenda ugenda mu muhanda uri fiyeri kandi unezerewe. Nuwibona ukabona urareba umurari, ariko wakwireba ukabona ko usa n'Imana, nta muntu uzakunegura ngo ibyo bintu byumve. Ariko ku munsi mubi wo kwanga kwiyakira ushobora no kugonga umuntu umujije yuko yavuze yuko ubyibushye nk'udatekereza. Ariko mbasabiye kunyurwa n'uko Imana yabagize. Munyikirize ngo amen. Uko umeze kose, uko ureshya kose, nushaka ubureshya n'ingingo z'amakuru, ureshya n'Imana. Munyikirize ngo amen. Sifa kwa Mungu. Ukuntu uvuga kose, nushaka uburirimba ufite ijwi nk'iry'uruyongoyongo ntacyo, ari kuvuga nk'Imana. Uremye mu ishusho y'Imana, ako kantu nukivuga ujye ugira ifiyeri uri mu nzira uvuga uti nibi nabyo biramaze. Sifa kwa Mungu. Munyikirize ngo amen. Niko yabigenje rero, irabarema, irema umugore n'umugabo, ibashyira muri Edeni, babamo. Bukeye batungurwa n'umushyitsi mubi witwa inzoka, araza aganira n'umugore, arabaza se mubahayeho mute? Cyane turarya tukanywa. Se murahari? Munyikirize ngo amena. Irangije aramubwira ati kereka kiriya giti cyo hagati uwadushyizemo atubwiye ko ari icy'ubugingo, nitukirya no gupfa tuzapfa. Inzoka iti yarababeshe, ntacyo cyabatwara, nta mbuto zica, baba barariye. Ako kanya icyaha kiba kirinjiye. Ubu niho havuye akaga ko kugendana tapandiko, niho havuye akaga ko kugura imbuto ku kiro, niho havuye kugura amazi y'ijana, niho havuye akaga ko kujya ku bwiherero tukishyura. Nuko byatangiye. Se murahari? Munyikirize ngo amen. Sifa kwa Mungu. Niho havuye ako kaga kose, niho havuye kwishyura mituweli, niho byatangiriye. Niho havuye amapingu, abaraje, niho gereza bahise bazubaka, biba biratangiye. Mbese ibintu byatubayeho ntaho byatangiriye, ariko dusabye Umwami Yesu ngo abidufashe. Munyikirize ngo amen. Kuko yatanze itangazo, ndashima Imana ko ryumviswe n'abantu benshi. Mwakoze kuza imbere y'Imana. Yaravuze ngo umuntu urushe uremerewe nibaze bamusangagize gute arabarura. Dushimiye Umwami ko iryo tangazo twaryumvise tukaza. Ushatse washyiramo n'amashyi.
niho byatangiriye. Se murahari? Abaramwishe, ibi biba birarangiye, ubwo tayari gupfa ubutaka biba biraje, naho byahereye. Niyo mpamvu mwene so aho urengeje umuhati akujyana kuri ribu, byatangiriye aho utagira ngo niwe byahereyeho byonyine. Se mwanyikiriza ngo amena. Yari afite ububasha bwo kumusiga mu Rwanda akajya kwibera Dubai kuko abantu bari batarahatura, ariko biranga ahitamo gusigagize gute amwishe. Naho byatangiriye ibyo birarangira. Murangiriza ngo amena. Haduka abagabo baravuga bati rero ibintu byo kujya mu rusengero bakadusaba amaturo yo kubaka urusengero, ay'ibyacumi, ayo gufasha abakene, ay'ingendo, ay'amabafure, ay'amatapi, ay'amakaro, iyi sereri ntitwayivamo. Babyukana amaforomo barubaka. Se murahari? Bashyiraho bloke sima barubaka neza, bubaka umunara. Imana ibarebye ibona baje abagabo badafite imikino, baje nta kwihana, baje nta kubatizwa, baje nta cyacumi, baje nta maturo, baje nta ry'abakene. Imana ibona baraje, ibarebye iravuga iti baraje, ishoshoberezamo akantu. Munyikirize ngo amena. Kuko ubumana bwayo ntawe ubuvogera. Umwe ataha avuga ikilatini, undi icyongereza, undi igifaransa, undi igiswahili. Uwo bahamagaje umwiko akazana itafari, uwo bahamagaje itafari akazana ibuye, uwo bahamagaje ibuye akazana sima. Abagabo barashwana barataha. Imana iri mu ijuru iravuga iti ndakubiye, nitwa Uhoraho. Nta muntu ujya uvogera imigambi yawe. Munyikirize ngo amen. Haleluya. Iri mu ijuru igiye kubona ibona ingeso z'abantu zikabije kuba mbi, ifata icyemezo gikomeye kivuye ku mutima wayo, irangije ngo ariko irungurutse mu isi. Munyikirize ngo amen. Ibonamo umugabo witwa Nowa, ibona niwe uri gukiranuka muri icyo gihe. Se murahari? Iravuga iti ibi bintu ntabwo nabikora ntabimubwiye. Irangije itembererayo. Ubundi muri plani yayo yanditse ko izajya itugendera ikagicaho ikavuga iti mwaramutse. Niko yari ifite gahunda. Munyikirize ngo amen. Iramubwira iti umva rero Nowa, mfite gahunda, ngiye kuri buri kintu cyose naremye kuko umutima wanjye wuzuye agahinda, ndimo ndihuta. Munyikirize ngo amena. Nowa aravuga turashaka gukora iki? Imana iti ngiye kubica mbamane. Nowa ati nta kibazo, ngira icyo ngufasha. Nowa nta kintu bimubwiye kuba amagiye gupfa, nta kintu bimubwiye. Ntabwo ameze nka Mose ibwira ko igiye kubica agahita azamuka umusozi akajya gusakuza Isayi ati bababarire, bazagira ngo intera hamwe, bababarire. Murahari? Mumukirize ngo amen. Nowa ahita baza agahita yubaka, nta bintu byo kuyitereta ngo bababarire. Imana idufashe kandi tugirire neza. Hanyuma Imana iramubwira iti dore uburebure ngubu n'akarambararo ngako n'umuzenguruko nguyu, shaka igiti cyitwa goferi, hanyuma ubaze, numara kuyuzuza uzayihoma imbere n'inyuma. Murahari? Mumukirize ngo amen. Ingaruka tuziga guhoma imbere n'inyuma. Imana idufashe. Munyikirize ngo amen. Hanyuma Nowa aratangira arabaza, ajya ku gasozi arabaza, ku manywa na nijoro, igitondo n'ikigoroba, afata akaboroga arabaza. Munyikirize ngo amena. Noneho abantu bakamaza kuri kubaza. Nowa arababwira ati nyamara haje iminsi 40 n'amajoro 40 azaba ari ukukumba ku buryo nta gihumeka kizasigarira. Munyikirize ngo amen. Abantu bati bizagenda bite? Arababwira ati Imana igiye gutsemba ikintu cyose gihumeka yaremye. Abantu bati noneho reka tuze twubake. Haduka ikigurupe kiraza, bamwe bati amfitiye byinshi, barubaka baragenda. Harabuheruka, abandi badukana bahangana ati urabaheruka, nabo barubatse bagira gute baragenda. Haduka abandi bafite ibiganza bishyushye, urabaheruka. Haduka abandi ngo baririmba banatwika, urabaheruka. Batwikira he ko bazifunze? Haleluya. Haduka n'abandi bavuga basatura, urabaheruka. Nabo baragenda kugeza ubwo Nowa inkuge yuzuye ayisigayeho wenyine. Se murahari? Munyikirize ngo amen. Imana iramubwira rero Nowa, ubwo abantu banze kuzaho,
bakaba banza. Mpamagarira imbwa ebyiri, igihe rumwe n'ikibwakazi ubishyiremo. Mpamagarira impyisi ebyiri, kubera ko abantu banza kugira gute. Mpamagariremo ibipyisi bibiri, ikigabo n'ikigore. Mwikirize ngo amen. Ushyiramo kobura ebyiri, ushyiramo inshira ebyiri, ushyiramo nyamuce ebyiri. Se murahari? Ubu zirimo ndimo ndasoza. Munyikirize ngo amen. Ushyiramo incarwatsi ebyiri, ushyiramo imiryambeba bibiri, ushyiramo amasiha abiri. Se ko mutanyumvise? Ushyiramo ihene ebyiri, byose ugira gute ushyiramo. Irangije iramubwira iti dore akazi gakurikiyeho, uzahunike ibyo kurya by'abuzukuru bawe n'iby'abana bawe n'iby'abakazana bawe n'iby'abana bawe. Numara kubihunika uzahunike iby'isiha, uhunike ibya nyamuca, uhunike iby'intama, uhunike n'iby'ihene, uzahunike iby'inzoka z'imbarabara, uhunike ibya kobura, uhunike iby'inshira, uzahunike iby'ingona, uzahunike. Se muranyumvise? Sa n'umundebera mu maso umubwira uti akazi keza no wowe. Akazi keza. Murahari ngo munyikirize ngo amena. Birasaba guhunika ibihagije kugira ngo isaha zibone ibyo zitunda, bitazayatunda aho mwayashyize. Se ko manye mutanyumvise? Tugiye gusenga kandi birabasaba guhunika ibihagije kugira ngo mutazasanga impyisi yari abana b'intama kubera inzara. Uri kunyumva nawe? Munyikirize ngo amen. Nawe ashinzwe gukora aka kazi, nta bintu byo kubwira impyisi bikoropa urusengero. Akwiye kurukoropa. Akazi keza nawe akwiye gukora aka kazi, nta bintu byo kubwira umusambi ngo ntuzinge imikeka. Aka kazi nawe agomba kukifasha. Murahari ngo munyikirize ngo amen. Nawe akwiye kubyifasha, nta bintu byo kubwira inyombya ngo nizize zimufashe inama. Aka kazi agomba kukifasha. Nifurije nawe akazi keza muri iyi hugire. Murahari ngo munyikirize ngo amen. Sifa kwa Mungu. Ona mucecetse rimwe. Ndashoje. Haleluya. Nifurije akazi keza Nowa. Nta bintu byo kwivovota ngo yakandagiye imbwa iramoka. Mu mibereho yayo iramoka. Nta bintu byo kuvuga ngo yabwiye impyisi irahumba. Mu mibereho yayo irahumba. Nowa aka kazi agomba kugakora. Ongera umumindukire umubwire uti kora akazi keza nawe. Murahari ngo munyikirize ngo amen. Nta bintu byo kwandika urwandiko ngo avuge ngo mbivuyemo ngo zikabije kurya agatsintsino. Tuzasohokamo hanze humutse. Niho nawe azasohoka akajya hanze hamaze kugira gute. Uko hose haranyereye, nawe ntiyemerewe gusohoka kandi akwiye gucunga umutekano wabyo byose. Munyikirize ngo amen. Isiha zigahabwa ibyazo, imisambi igahabwa ibyayo. Se murahari ngo munyikirize ngo amen. Imbwa zigahabwa ibyazo, enikitandomanda, intama zikarya ibyazo, abana bakarya ibyabo. Haleluya. Urushishi n'ikimonya bagatandukanya ibyo kurya. Hetasomeniga. Nta bintu byo gusanga Nowa aririra mu bishwangashwanga ngo imbwa zamurumye imfuniko. Nta bintu byo gusanga Nowa aririra mu misambi ngo inzoka zamuriye udutsintsino. Nta dekonse enima. Naribwiye Nowa ngo agira akazi keza. Amen. Twakire neza ijambo ry'Imana.